But when ntagiye kutinda ikintu gitumye ngutumiza hano mu rugo nguze nkubwire ndagira ngo guhakazi kuko ugiye kuzabinjyanira imari ahantu imari ngiye kuzanguza uzinjyana ahantu kwezi nyigusha nzanguhemba yego hari ikibazo kuba ko kazi uzajya ugakora hano nta kibazo kiraho ngaho ikibazo n'amafaranga gusa wowe ntugire ikibazo rwose kwezi kuzakugera ngiye mpite nguhereza nta kibazo gusa kwezi kwagira ntazi umushahara nkorera ibyo bintu birashoboka wato ibindi address zindi z'ahantu zabyara boro nahane n'amafaranga zangu antugira ikibazo wowe turaza kubivugana kuri telefone sibyo hari ikibazo ikibazo oya kubera ko twabonanye live ugomba kugira gute ugomba kumbira umushahara nzajya nkorera umushahara turaso wajye guhereza nk'ibihumbi 80 hari ikibazo ukangiriza borano nshaka I'm going to go to the house. Anita, Anita wangu, mirere mirere, tuishi pamoja. Burabyo, hey, Fisto, na burabyo, uri kindire neza. Twagiye, piguleye, piguleye wewe. Anita. Anita wangu zwa isa fisto fisto isa fisto isa fisto uzanye uzanye jokere cyako mwabonye zuri mugira ndi kigori kiniza fisto nizanje rwose kinarap kasha shira shira nge ngenzobe narivuza ariko narivuze wawe cyasa mahana cyenje mbereka Anita Anita wangu Urabyari kutwiba ntago rukuba bigeze ufita amakarita ukayirunda kuno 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 ukarunda kuno kujyanye n'ikina hejuru yego Anita rero niba ari gukira niba yaje kushingwa ninge wasanye ngiye wawe Anita wangu uri kukurya najya nkuririmbira ngera mirere tuyishi pamoja Anita, Anita wangu, irere mirere, Nizanjo. Arya buraje. Turi umusaza wa Ana. Yego ndi. Ko mushiki watake bampamagara byaje igenza gute? Asimbizi cyane. Kaze bya kwa mugani nti wanabimenye. Ben, hanje naje n'inshuti yanjye di. Aje ni wanze yavuka. Ngo ndewe sebe bavuka we. Hanje ntikaje bure na mama na mafaje na gwatsinda. Ntikaje bure mukata ga gwatsinda. I'm not going to be able to do it. Waba baba kundije bamwandije kuri sister nkagamira ariko nawe wabo wahaguma nta kibazo bana bagenda yose mara cyara abana mujye mwemera mara cyara abana mujye mwemera ufite uwo ushaka kwikira nta kibazo di kwari nabwirirwe muzongera mu dusure yangwa mujye mu nzu ujye kwirebera televiziyo nta kibazo yama boro Kashaka na gafono wa wikirana nagiye mu nta kibazo.
Hanyuma se byari bimeze bite ko mbonye mu kino makarita? Ariko sister rero. Sha. Ah, Difuza ko twaganira kuri Kennedy. Uri imisi ndikubona Kennedy ukuntu ari kwitwara nyine atari ibintu byiza. Ejo cyagiye ejo udusuri wabo ntiwabonye ukuntu byagenze. Ere cyagiye wasanze turi gutongana nubwo tutabikubwiye. Ariko byari ibintu. Biya biri ibintu ntabwo byashimishije. Tekereza kubaza inshuti yanjye. Inshuti yanjye kandi nawe urabiza uburyo tubanye. Ubu tubanye nk'abavandimwe byareza ku bushuti. Umwaza akaza akora bigatuma ntonganya ashaka no kurwana di nyumvire wasanze hano haruguru yo kwa mugenzi kiriyane mbappe ibyo gusa kiriyane mbappe wena kinini imisi aga kayisangira na shano mba udohoje cyane di tujyana so yini rero nje bya kandi nago nabikindiho cyane I'm going to go to the house. Kene dari kunshaka yego.